mutima wanje wahogojwe no gukumbura inkomane z'uhoraho mutima izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Bavandimwe mwese mudukurikira kuri channel ya YouTube Ibanga ry'Ukwemera turabaramukije. Turagira ngo dusubize ikibazo umuvandimwe yatugejejeho afatiye ku ivanjili ya Luka umutwe wa 7 umurongo wa 1 kugera ku 10. Aho yagize ati ivanjili itumye ngira ikibazo. Ese umukiro Yezu Kristu yatuzaniye ushobora kurenga imbibi za Kiliziya tureba? No kuvuga ngo no hanze ya Kiliziya tureba Yezu Kristu ashobora gukiza abatarinjiye muri Kiliziya? Tubizirikane, mbere na mbere dusome iyo vanjili ya Luka umutwe wa 7 umurongo wa 1 kugera ku 10. Muri icyo gihe Yezu amaze kubwira rubanda ayo magambo yose, arahaguruka ajya i Kafarinawumu. Hakaba umutware w'abasirikare wari urwaje umugaragu yakundaga yenda gupfa. Yumvise bavuga Yezu, amutumaho bamwe mu bakuru b'Abayahudi ngo bamumwingingire aze gukiza umugaragu we. Bageze iruhande rwa Yezu, bamwinginga bakomeje baramubwira bati uwo muntu akwiye ko wamutabara, kuko akunda umuryango wacu kandi niwe watwubakiye isengero. Nuko Yezu ajyana nabo. Agiye kugera hafi y'urugo, umutware w'abasirikare amutumaho inshuti ze ngo zimubwire zite nyagasani wikwirushya, kuko ntakwiye ko wakwinjira mu nzu yanjye. Ni nacyo cyatumye ntatinyuka kugusanga, ahubwo avuga ijambo rimwe gusa umugaragu wanjye arakira. Erega nubwo ndi umuntu utegekwa, nanjye mfite abasirikare ntegeka. Iyo mbwiye umwe ntigenda aragenda, nabwira undi ntingwino akaza, nabwira n'umugaragu wanjye ntikora iki akagikora. Yezu yumvise ayo magambo aramutangarira cyane, ahindukirira abantu bari bamukurikiye arababwira ati ndababwira ukuri, no muri Isiraheli nta kwemera gukomeye nk'uko nigeze mpabona. Nuko abari batumwe bahindukiye basanga umugaragu yakize rwose. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bavandimwe rero mudukurikiye, iki kibazo uyu muvandimwe yatubajije gifite ishingiro. Ese hanze ya Kiliziya tureba Imana ishobora gukiza? Yezu ashobora gukiza? Uyu mutware w'abasirikari wayoboraga agace k'ingabo zari ahitwa Kafarinawumu yari umuromani, yari umukoloni mu yandi magambo, yari umuntu waje kuvogera no kwigarurira iby'Abayahudi no kubategeka. Muri make yarahagarariye ubutegetsi bw'abakoloni, yari umunyamahanga, yari umupagani byongeye, ntago yari uwo mu muryango watowe w'Abayahudi, ntiyari umukristo. Ariko yari yarumvise bavuga Yezu, cyo ni ikintu gikomeye. We yari yarumvise bavuga Yezu, yumvise bamuvuga, yaratari yahura nawe, yaratari yamumenya birenze cyane, ariko yari yaramwumvise. Icyo tubona cyane nuko nubwo yakoreraga sisteme mbi y'abakoloni, nubwo yakoreraga ubutegetsi bwa gikoloni, nyamara we yari mwiza rwose, burya ngo ntabapfira gushira. No muri sisteme mbi z'igitugu, z'iterabwoba, z'ubutegetsi bukandamiza abandi, hari igihe habamo abantu beza b'umutima mwiza, batabara abandi, bagira neza, babura uko bagira, bakaburaho bahera bakosora iyo sisteme mbi cyangwa bayihindura, nyamara bo bakagerageza guhamya urukundo uko bashoboye mu ducogocogo twa buri munsi tw'ubuzima. Muri abo harimo n'uyu mutware w'abasirikari
hari byinshi bitwereka ko yari umuntu mwiza rwose. Tugiye kugerageza kureba bimwe muri ibyo. Nuko mbere na mbere yafataga uwo mugaragu we nk'umwana we. Ubundi mu gihe cy'Abaromani, umugaragu yabaga ari umuntu w'umucakara, udakwiye kubahwa, udashimwa, yewe no kugira ngo arye yagombaga kubanza kunezereza no kwita kuri ba shebuja akabona kugira icyo yihereza, kandi nabwo akagifata yihishe atari aho bamureba. Ntiyasangiraga n'abandi, nta nubwo yagendaga n'abandi mu birori. Yabaga ari aho ngaho, ari umugererwa, ari uwo bagenera kubaho, kuramuka no kuramba. Akenshi na kenshi ntiyanahembwaga, kuko bwari ubucakara nyine. Nyamara uyu mutware w'abasirikari, uyu mwafandi we aramukunda cyane nk'umwana we. Ahangayikishijwe n'uko agiye gupfa, nibwo amutabarije. Cyo cyerekana urukundo. Muri sisiteme mbi, mu butegetsi bubi, ntago bose bapfira gushira, haba harimo bake beza bahamya urukundo rw'Imana. Icya kabiri kitwereka ko uyu muntu yari umuntu mwiza, uwo mutware w'abasirikare, ntago yishyize imbere ngo yakwiyegerera Yezu, ahubwo yatumye bamwe mu batware b'Abayahudi ati nimwongerereyo. Uyu muntu ni mwiza kuko arizera, azi ko hari abafitanye umubano wihariye na Yezu, azi ko hari abo yanyuraho akagera kuri Yezu. Ntahwanye na babandi bavuga ngo njye sinanyura kuri padiri ngo ngiye gusaba imbabazi, na padiri ni umunyabyaha aracumura nkanjye, yewe hari n'abo ndusha ibyaha n'abandusha ibyaha, njye sinajya gupfukama imbere ye ngo ndaka penitensiye, njye nta niyambatiriza umwana, njye ntawe yaramburaho ibiganza ngo aramukomeza, njye ntacyo yampa, njye iyo karisitiya ntagatifu irorere, njyewe ntawe nanyuraho ngo ngere ku Mana. Nyamara uyu mwafandi nubwo yari akomeye, yari azi agaciro ko kunyura ku bafitanye umubano wihariye na Yezu kugira ngo bagere nawe agere kuri Yezu. Aha niho tuzirikana ko Yezu Kristu ari we muhuza w'ikirenga w'Imana n'abantu, niwe mediateur supreme, niwe muhuza w'ikirenga w'Imana n'abantu, w'abantu n'Imana. Ariko kandi natwe abantu mu ntege nke zacu, mu bugufi bwacu, twaba abahuza b'abantu n'Imana, tukaba abahuza b'abantu, abavandimwe bacu hagati yabo. Icyo ni ikintu gikomeye, kwemera ko wanyura ku wundi ngo ugere ku Mana. Ibyo bisaba koroshya, guca bugufi no kumenya ko twese twuzuzanya mu ngabire dufite Imana yaduhaye. Uyu rero, uyu mwafandi, ni umuntu mwiza kuko yamenye ko kunyura ku wundi ufite ubusabane na Mana bwihariye na Yezu, yagera nawe kuri Yezu. Icya gatatu kitwereka ko ari umuntu mwiza, nuko ngo yakundaga umuryango wacu, niko Abayahudi bavuga. Yakundaga umuryango wacu wa Kiyahudi. Yakundaga twebwe abagenerwa bisezerano, yaradukundaga. Icyo ni ikintu gikomeye. Yakundaga muri make Kiliziya, nubwo yaratari yayinjiramo ku bw'abatisimu, ariko yarayikundaga. N'ikimenyimenyi icya kane, ngo yatanze inkunga mu kubaka isengero, sinagoge. Ni nawe hari umusanzu yatanze, byumvikane ko yawutanze rwihishwa, kuko iyo Abaromani bene wabo babimenya, bari kumugirira nabi, bari kumuhana bakurikije amategeko yabo. Ariko we yabafashe kubaka isengero. Niyo mpamvu binginze Yezu bati uyu muntu rwose ni mwiza, gira icyo ukora. Nubwo nanone yari umupagani, yari umunyamahanga, yari yaramenye Yezu, yaravuze ati njyewe nkeneye Yezu, ndamukeneye. Iki ni ikintu cyerekana none ko ari mwiza. Nyagasani, sinkwiye kuba uwawe, sinkwiye kwakira ibyawe. Ntabwo ari uburenganzira bwanjye kwakira ukaristiya, si uburenganzira bwanjye kuvuka bundi bushya mu ijuru, si uburenganzira bwanjye kwakira ingabire zawe. Nyamara ndazikeneye, nubwo atari uburenganzira bwanjye, nubwo ntabikwiye, nyamara ndazikeneye. Nyagasani, ntago uduha gusa ibyo dufite mu burenganzira, ntago uduha gusa ibikwiye n'ibyo dushoboye n'ibyo twagerageje kugeraho, ahubwo urenzaho ukaduha ibyo dukeneye, kuko uduhaye ibyo dushoboye, uduhaye ibidukwiriye, twahendwa, twagwamo, ndetse twakwicwa n'inzara n'inyota. Niyo mpamvu
utaduha ibyo dushoboye, ahubwo wowe uduha ibyo dukeneye nyagasani. Uyu mutware rero ni umuntu mwiza, ni umuntu mwiza rwose. Ikindi kitwereka ko ari umuntu mwiza ni uko Kiliziya yafashe ririya jambo, yavuze ati nyagasani sinkwiriye ko waza mu nzu yanjye, sinkwiriye ko wakwinjira mu mutima wanjye, mu nzu yanjye, ariko uvuga ijambo rimwe gusa wa mugaragu wanjye arakira. Si kubusa Kiliziya yagize iryayo iri jambo ry'umupagani, ry'umwafandi w'umupagani w'umuromani, iryo jambo Kiliziya ikariduha muri liturujiya, muri cya gihe gikomeye gitagatifu rwose cyo guhazwa, cyo guhabwa ukaristiya ntagatifu. Kandi tuvuga ngo nyagasani sinkwiriye ko wakwinjira mu mutima wanjye, ariko uvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira. Kuvuga ngo nyagasani ntabwo ari uburenganzira bwanjye kuba ngiye kukwakira, ntabwo ngenda ndeze agatuza nk'aho nabikoreye, nk'aho nkwiye ukaristiya, nk'aho rwose nyikwiye, nk'aho ubuzima bwanjye buhuye n'ubutagatifu n'ubutungane bw'ukaristiya. Oya, ni uko ungiriye ikigongwe ku mugani w'abaturanyi, ni uko ungiriye impuhwe, ukaba ubonye ko ngukeneye ukanyiha ku mpuhwe zawe. Mu gusoza rero navuga ibi bikurikira, nuko muri sisiteme mbi, mu butegetsi bubi bw'abakoloni bw'igitugu n'ibindi byose, ntago haburamo abantu beza bakorera ingoma y'Imana, bagaharanira ubumwe, bagaharanira amahoro, bagaharanira iterambere ry'abandi n'ubuzima burambye bw'abandi. Abo ntibabura, ntabapfira gushira. Ikindi kandi buri wese azabazwa amabi ye cyangwa se ibyiza yakoze. Ikindi tuzirikana ni uko Yezu Kristu ashoboye gukiza, ntagakumirwa n'intera na distance n'ibihe n'amateka, ahubwo hose arahagera kuko yazutse. Ikindi tuzirikana ni uko dusubiza cya kibazo cy'uwo muvandimwe, umukiro wa Yezu rwose urenze Kiliziya tureba y'inzego. Kuko Kiliziya y'inzego, kuvuga wenda diyoseze, Kiliziya ku rwego rw'isi, paruwasi, santarari n'izindi nzego, iyo Kiliziya tureba igaragara ntabwo ari yo gusa. Kiliziya irenze imbibi tubona, Kiliziya irenze diyoseze, Kiliziya irenze paruwasi, Kiliziya igera, Kiliziya ni iki? Ni abemera bose, abemera bose, kandi abemera bose barenze imbibi z'amadiyoseze. Hari abatari no mu madiyoseze, hari abatari abatijwe muri Kiliziya Gatolika, nyamara bafite icyo mutagatifu Justine Justin yise semina verbi. Ni ukuvuga ngo uriya mwafandi yari yifitemo ingemwe za jambo, nubwo atari umukristu, nyamara yari yifitemo ingemwe za jambo w'Imana, ingemwe za Yezu Kristu zizagenda zikura buhoro buhoro zikagera kuri Yezu Kristu nyawe noneho wuzuye igihe bahuye amumenye by'ukuri. Hari isengesho Kiliziya igivuga ngo buriya iyo tureba ibyiza abantu bakora, nyagasani ni ingabire zawe bwite ubuhaye igihembo. Bivuze ngo ibyiza abantu bakora nubwo baba bari muri sisiteme mbi, ibyiza bakora, ingabire nziza bagaragaza, urukundo bagaragaza, ubwitange bagaragaza, bayobowe koko n'urukundo, ukwemera n'ukwizera, ibyo byiza bagaragaza, kabone nubwo batabatijwe, kabone nubwo batazi Yezu, kabone nubwo batazi Kiliziya, ibyo byiza bagaragaza aba ari ingabire z'Imana, Imana yazibashyizemo, bityo kugira ngo bagende bazigaragaza nk'ingemwe zizakura kugeza igihe zizagenda buhoro buhoro zikagera no muri Kiliziya igaragara. Mbese navuga ngo izo ngemwe ni nk'akantu k'umurama gakura ariko kagenewe kuzigaragaza muri Kiliziya. Ntabwo rero bihagije na none kugumaho ku ngemwe ku murama, ahubwo ni ngombwa gukora urugendo wa murama ukazagera muri Kiliziya igaragara kubw'amasakramenti. Muri make, ntabwo Imana izakiza gusa ababatijwe, abari muri Kiliziya y'inzego tureba, ahubwo umukiro w'Imana ugera no kuri abo bose b'abapagani bandi tutazi, batazwi na Kiliziya igaragara, kubera ko Imana igenda ishyiramo ingemwe zayo z'ubutungane muri bo, bakagaragaza udukorwa tw'urukundo.
ariko nanone ni akarusho biba akarusho iyo Imana yanshyizemo ingemwe zayo kandi noneho nkazigaragaza neza muri Kiliziya igaragara. Murabyumva namwe ko umwana wavutse akaba azi se na nyina akaba yarabamenye batara ababyeyi bataramuhakanye bataramutereranye ni umwana wuzuye yego na ba wundi utazi se nawe ni umwana wuzuye ariko ni akarusho kuri wa mwana uzi papa we akaba na mama we ba bandi rero bafite izo ngemwe za jambo w'Imana nabagereranya n'abana bazima nabo beza ariko bo batazi papa wabo bakaba bigaragariza ibyiza bagaragaza impano nziza ingabire nziza urukundo ni byiza ariko nyamara batazi papa wabo harakantu k'ubwigunge baba bafite bati iyo tumenya papa iyo tumenya umubyeyi wacu iyo rero bageze amahirwe bakamumenya aho ni ku masakramenti ayo ni batisimu biba akarusho biba mbese icyo nakwita ubusendere dukunde rero Kiliziya tuyikundisha abantu kandi turangwe n'ibikorwa by'urukundo n'impuhwe kugira ngo nyagasani agende abiba ingemwe ze hirya no hino no mu batari bamenya Kiliziya agende abiba hirya no hino mu batari bamenya ubukristu agende abiba hirya no hino mu bari muri sisiteme mbi ariko bashaka kuba beza kugira ngo nyagasani agire abageni n'abayoboke benshi hirya no hino no mu bo twita abapagani nyagasani Yezu nabane namwe nizere ko tugerageje gusubiza uwo muvandimwe kandi niba bibanyuze ibisobanuro mujye mukora subscribe mwiyaboneshe mukore share musangize abandi inyigisho z'ukwemera kugira ngo ingoma ya nyagasani yogere hose n'abamushakashaka bamubone.